Amaco y'inda. Kera habayeho umugabo utunze ihene nyinshi, bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umuhungu. Ubwo mwana amaze kuba ingimbi, ababyeyi be barapfa, inzara nayo iza gutera muri icyo gihugu. Umwana agatungwa n'ihene ababyeyi be bamusigiye. Bukeye umukobwa wihitiraga arabutswe wa muhungu, aribwira ati uwajya kwihakirwa kuri uriya muhungu, yenda ntakira iyi nzara, ndetse akangira umugore, byabura akangira umuja. Umukobwa arikora aramusanga, amubwira ko ashaka ubuhake. Umuhungu aramurongora barabana, babaho batunzwe n'inyama z'ihene. Amaherezo ariko ihene ziza gukendera, hasigara ihene imwe gusa. Umugabo akayireba akabura intege zo kuyica, umugore nawe agahora amuteze amaso. Haciye iminsi Nyamugabo yigira inama yo kubaga ya hene, ariko atekereza kuyirya wenyine. Agushakira ubujeni, arabwiyegereza, abwira umugore kumushakira umutsima, bisa n'uworosoye wabyukaga. Umugabo abaga ihene, umugore arateka, ahishije bararya. Ibisigaye umugore arabipfundikira, umugabo bimurya mu nda. Inyama zidatetswe bazitara ku rusenge nk'uko bari basanzwe babigira, bararyama. Umugore amaze gusinzira, umugabo akemura ku bwanwa bwe, yenda ubujeni n'ubwo bwanwa abitera ku kananwa k'umugore, arangije arisinzirira. Bitinze umugore aza gukanguka, yumva ibintu bimuhanda ku munwa, akeka ko ari ikirago kimuhanda. Akoze ku kananwa yumva ubwanwa, induru arayidehera ati iri ni ishyano ngushije, ndarikizwa n'iki? Bumaze gucya arabyuka, umugabo yisigaza mu buriri. Umugore atangira gupfuneka yivugisha ati ibi bintu ndabikira nte koko, ko nta mugore wameze ubwanwa? Umugabo asa n'ukangukiye hejuru, maze abaza umugore bya Nyirarureshwa ikimuriza. Umugore yenda uruhu yari yiteye arwikinga ku maso, oya si ukurira. Umugabo aramwegera, aramubwira ngo niyihanagure aceceke. Umugore arahora, akuraho uruhu aramwereka. Umugabo yifata ku munwa, arumirwa. Bigeze aho umugabo ati mbega kurya ihene uri umugore nabyitaga iby'inzara nkakwihorera, ubundi iwacu nta mugore urya ihene, iyo ayiriye amera ubwanwa. Nibyo nawe wiboneye. Yungamo ati ariko humura, nzi umuti wamara iryo shyano wagushije. Umugore ashyitse agatima mu nda, umugabo nawe ajya kwitarisha imiti, yiyahirisha ibiti abonye byose, ikiri imisave, ikiri imibirizi, imiravumba n'ibindi ntazi, arazana arabihonda, arabivuguta, ashyira ku kananwa ka Nyamugore, ubujeni n'ubwanwa abikuraho. Umugore ararahira ati hehe no kurya inyama z'ihene.